Natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa karindwi Interahamwe zigomba kuba ziri mu makomini yose. Amwe mu mashyaka yarwanyaga Habyarimana kubera gushyira imbere inyungu z'amoko yacitsemo ibice. Ubwo nibwo havutse icyiswe Hutu Power, yashyiraga imbere inyungu z'Abahutu. Umva ibyo Karamira Froduard, wari visi perezida wa MDR, yavuze. Twavuze neza ibyo mugomba kwirinda. Muzirinde kurwanya undi Muhutu. Twaratewe, ntitugomba kwitera natwe. Dukumire umwanzi ushaka kutwambura ubutegetsi. Hutu Power, MRND Power, CDR Power, MDR Power, Interahamwe Power, JDR Power, Abahutu bose turi power. Bagosora, wari umuyobozi w'ibiro bya minisitiri w'ingabo, yavuze ko agiye gutegura imperuka. Umusaruro wavuye muri iyi politiki n'ibitekerezo by'aba bayobozi ni Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda, igahitana abarenga miliyoni. Kambanda Jean, wari minisitiri w'intebe wa guverinoma y'iyi y'Abatabazi, niwe watangije igikorwa cyo guha abaturage imbunda zakoreshejwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Intambara turwana ni iyanyu mwese, kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo. Ntabwo baje Inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu. Ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR, mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Babarusha imbaraga se? Babarusha ubwenge se? Icyo babarusha ni uko babarusha imbunda, bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba. Nawe uyifate uyige, nta buhanga buhanditse bubamo. Narasa nawe umurasa, kuko tubarusha ubwinshi, tuzabatsinde, kandi ndemeza ko tuzabatsinda byanze bikunze. Niyo mpamvu, nk'uko mwabyumvise, twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza. Ubu zatangiye kuboneka, ejo iza mbere zaraje, ndumva atari ibanga. Naho Sindikubwabo Theodore, wari perezida wa leta y'iyisi y'Abatabazi, yakanguriye Abahutu bari bataritabira gukora jenoside guhita bayitangira. Umenya hari mutarumvise amabwiriza twatanze, cyangwa se mwarayumvise mwanga kuyashyira mu bikorwa. Ba ntibindeba, abadashaka kurangiza inshingano zabo, abashaka kurebera mu gihe abandi bakora, abashinzwe kubadukiza bagire vuba, kugira ngo abafite ku mutima ubushake bwo gukora batangire akazi. Bavandimwe, nagira ngo amagambo tuyahinire aha, kandi nagira ngo mbibutse kujya musobanukirwa neza ibyo tubabwira n'impamvu tuba tubivuga gutya. Nimuve mu rwenya n'imikino, ahubwo mutangire akazi.